Amen. Aba ni bene data baririmbye izi ndirimbo cyangwa n'umwuka wera mu itorero ry'Imana nzima mu gihe cyayo. Nubwo abantu bacuranga bagashyiraho amakorari bagataragurika, sinzi ko twemeranya nta mubande bageraho kugera kuri izi ndirimbo, kubera yuko iki gihe cya John Wesley wo mu itorero sibyo ribanziriza iri gihe cyacu, yari mu gihe cya age missionnaire, igihe inkuru nziza ya Yesu Kristo yageze mu mahanga. Ubu ubutumwa bw'ubwami bwuzuye kuri marayika wa karindwi bwageze ku isi yose, ariko inkuru nziza ya Yesu Kristo umukiza mu gihe cya John Wesley niho yashoboye kugera no muri Afurika n'ahandi hose. Iyo birebye neza nk'uko ubutumwa twizera buvuga, niwe Imana yavuze ngo nashyize imbere yawe urugi rukinguye, nta n'umwe ushobora kurukinga. Turashimira Imana kwikorera mu gihe cyayo, nk'uko Zaburi ya mbere bivuga, ni igiti cyera mu gihe cyacyo, gishorera imizi mu bugingo, ibibabi byacyo ntibyuma. John Wesley yafataga igitari cye, ari umubwirizabutumwa, akagishyira ku bitugu akaririmbira Imana. Yaravuga ngo ma paroisse c'est le monde, paroisse yanjye ni isi yose. Nta rusengero na rumwe yigeze yubaka, yabwirizaga ubutumwa ahageze. Ariko ubugiye kumwigana ni nk'ibi ngibi mubona bya gasuku, mu gihe abantu badashyikira mu bande no guhishurirwa babwiriza amateka. Wibaze harya Yesu yaje nyuma ya Yohana Batista, Yesu yaza akajya asubiramo ibyo Yohana Batista yavuze, sibyo? Niyo mpamvu Yesu yabwiye intumwa ze ati mujye gutegereza icyo data yasezeranye, muzahabwa imbaraga umwuka wera nabazaho, maze muba abagabo bo kumpamya uhereye i Yerusalemu ni Yudaya ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Icyo yangaga nuko bajya kuba abanyamakuru no kubwiriza amateka, ngo twebwe twari ku mazi, twebwe twabonye ibi. Ntabwo ababwiriza Yesu Kristo, ababwiriza ubutumwa bwiza si abanyamakuru, ntabwo ari abahistorien, ntabwo ari abanyamateka, ntabwo ari abarondora inkuru z'ibyabaye, ni abavugishwa n'Imana. N'impamvu ibyo kwigana bidashoboka, niyo mpamvu mu itorero ry'Imana nzima ntidushobora guturuna amafilime y'ubutumwa bwo muri 80 nkaho Kristo adahagaze. Turahamiriza uko umwami wacu yahamirije mu gihe cye, aravuga ngo Salomo yasabye ubwenge, Imana irabumuha, kandi biragaragara. Atari kundababwira uruta Salomo ari hano none, sibyo? Uruta Yona ari hano none, uruta Mose siko umwami yavuze ari hano none, ngo kuko ndiho namwe muzabaho. Uruta William Branham ari hano none, uruta Paulo ari hano none. Uwatumye Paulo agashyiraho urufatiro mu itorero rya mbere ari mu itorero rye. Uwatumye Eliya w'igihe cyacu ni muzima. Uwatumye umudage witwa Edward Frank bakuba amaze gusaza atakibasha kuzenguruka isi, ariko Imana yamukoreyemo umwuka w'inkunda rubyino, ukavuga ngo ntabwo twabaho. Frank adakomeje avuga, oya, ntabwo ari Frank wavuze ngo kuko ndiho namwe muzabaho. Wavuze ngo kuko ndiho namwe muzabaho nuwonesheje urupfu, nuwazutse, nuwagarutse ku munsi wa Pentekote agatura mu itorero rye. Kuko ndiho namwe muzabaho. Frank yapfaga hambwa, ariko itorero rigakomeza. Niyo mpamvu William Branham yapfuye, umwuka w'inkunda rubyino apfa mu kwa 12, bamuhamba mu kwa 4, bavuga ngo ntabwo uyu muntu atariho, ngo ntabwo umurimo w'Imana wakomeza. Ntabwo ari we wagomba kuzuka, yarazutse. Uwo nguwo wazutse nk'uko mu Efeso 4
ubu twatangiye, nous n'avons pas de liturgie. Ntabwo twe nta misa tugira yo kuvuga ngo iteraniro ngo ritangira ngo dusengera hamwe ngo tukaririmba akaririmbo. Nta mwanya dufite. Twatangiye. Hari icyo bibatwaye? Ko tutarya Eucharistia cyangwa ngo tutavuga amasengesho, turi hano ngo twumve icyo Mwuka abwira itorero. Ikintu cya mbere nshimira Imana ni uko Imana ari nzima. Namwe kandi ikikubwira yuko ari nzima ni ubugingo buri muri wowe. Ntabwo ubirebera mu bitabo, ntabwo ubirebera mu bavugabutumwa. Ugomba kuvuga nka ya mpumyi kugira ngo icecekeshe impaka zidafite agaciro. Kuva kera Satani ni umunyempaka kugira ngo abibe gushidikanya, ariko ntabwo byashoboka mu gihe impumyi yari yihuriye n'Umukiza. Sibyo? Yasabirizaga kandi ntabwo yamubonesheje amaso y'umubiri kuko nyine ari impumyi. Numva se byashoboka? Ntabwo yamubonesha, yatangiye kumuhamiriza ataramubona, ariko yo yahamirizaga icyo yamukozemo, icyo yamukoreye. Niyo mpamvu ntabwo twagwizakara amafoto hano. Bararwana bavuga, hari uwo bita Jesus de Hoffman bashyira mu brochire, bakamuha shintuza ibyo twitaga favori, bakagera gute zero. Uriya ni we? C'est pas lui. Nous le voyons dans sa parole. Tumubona mu ijambo rye. Tujya duhuza amaso mu ijambo rye. Ngewe ntacyo naza gukora hano Kabeza mu gihe ijambo ritaboneka ngo mpuze amaso na Kristo. Kuko iyi ntabwo ari idini y'Abarundi, si y'Abanyarwanda, si y'Abanyamurenge, si byo Frere Gasana, si y'Abakongomani. Itorero ry'Imana ntabwo wari classifiya mu dutsiko. Niyo mpamvu tutari Abafrankiste, tutari Ababranham. Nous sommes le peuple du Dieu vivant. Turi ihanga ry'Imana nzima. Udashobora kubona uwo witirira. Kubera ko iyo utangiye kumenya abana b'Imana ntabwo uba uri kure yo kubona Imana. Nibyo? Iyo utangiye kumenya ihanga nyahanga uba ubona nyiraryo muri bo. Ntabwo niyo mpamvu muri Yohana wa mbere 3 haranditswe ngo twitwa abana b'Imana. Ariko gikomeye cyane kandi niko turi. No kuvuga ngo Yohana azi ko atari wenyine. Uwari kumubaza ati wowe nande, yari kuvuga ati je nundi umeze nkanjye. Ntabwo yari kuvuga amazina y'abantu ati jewe sinavuga ko ari cyo ufite ubugingo nyine, hari n'abandi babufite. Nanjye ndabihamiriza abana b'Imana bafite ubugingo kandi barahari. Inkunda n'urubyino nazo kubera ko zafashe baraje zafashe iby'inyuma nazo zirahari. Ibyo byose birahari. Ariko abana b'Imana bazima kubwo Kristo yazutse akaba ari muzima, abana b'Imana bazima barahari. Kandi barizi twitwa abana b'Imana kandi niko turi. Ahita yongeraho ngo isi niba itatuzi nuko nawe itamumenye. Urumva yuko kutumenya waba yamenye apana kutumenya amazina nuko dusa, waba yatumenye ko turi abana b'Imana adashidikanya keretse yabonye Imana muri twe. Nibyo? Isi niba itatuzi ibyo ntacyo bidutwaye. Wajye mu Bakolosayi 3 ngo duhishanijwe nawe, sibyo? Duhishanijwe na Kristo mu Mana ngo niyerekanwa tuzasa nawe. Kandi nawe hano niko yavuze, ibyo ni ibyiringiro bidakuka. Nta kiza nko kugira gihamya. Niyo mpamvu yampumyi yo yisomye kiriya kiganiro yagiranye na umwami yagiye genda wisi gutwonde wiyuhagire. Haragenda arabikora. Ariko uribaza mu kintu cya mbere kinezeza, urumva giye sinigeze mbi impumyi y'umubiri, ariko nabaye y'umutima. Sibyo? Umunsi wabonaga umucyo, uyu mucyo w'ijambo. Ni wakubera umunsi w'umunezero. Nta kintu kinezeza nko kubona. Niyo mpamvu isi yuhagira. Voilà la lumière, ahita abona umucyo. Urumva sibwo hari ikintu yabigurana, yavuga ngo nishaka nyene iyo umuntu abonye umucyo. Imana duhana umugisha abavandimwe, duhana umugisha. Ikintu cya mbere iyo umuntu ahumutse byose biba bishya. Niyo mpamvu bigakurikizwa n'umunezero. Mwami yaravuze ngo hahirwa amaso abona ibyo mubona. Hari ibyo tubona n'amatwi yumva ibyo mwumva.
bana bato. Impumyi yo yuzuye umunezero, hari uwayibuza kuvuga, hari uwayibuza guhamiriza, itangira guhamiriza n'umwami ataragaruka, noneho ngo imubone n'amaso yahumuwe, aramiriza. Uwo ni umuriro ukomoka kuri effet de la parole, bitewe n'ingaruka n'umusaruro n'icyakozwe, atari ukuvuga iby'amateka, icyakukozweho. Niyo mpamvu impumyi yahise yamiriza. Mwuka w'idini abafarisayo bagira ipfunwe, batangira kumutonganya, kuriya ni umunyabyaha, uramiriza umunyabyaha. Ariko aravuga ati jewe iri si ishyano, ese umunyabyaha Imana iramwumvira? Sinirirwa ngaho nsabiriza, iyo Mana musenga ntacyo yamariye. Ese umunyabyaha ijuru riramwitaba? Wowe ngo nibuvuga yuko bashaka kugira ngo igitangaza kibe gitoya, wivuga yuko wavutse ari ngo wenda uvuge yuko bashaka kuvuga ko yari afite ubuhumyi butoya, none se ngo wowe ngo wavutse uri impumyi wowe? Ariko urumva umuntu wavutse ari impumyi ari uruhinja, frere rwose niwe babibaza. Baravuga ati mugere mubaza ababyeyi banjye. Ababyeyi Bibiliya iravuga ngo kuko batinyaga Abayuda, bababajije baravuga ngo ntitubizi. Urumva kubera ubwo wagasanga ngo ntitubizi kandi ariwe wamubyaye. Bibiliya iravuga ngo kubera gutinya Abayuda ngo ntabwo tubizi, ngo muceceke. Nta wabuza Imana kuvugira mu wo yabohoye. Niyo mpamvu natwe muri twe Imana izivugira, Imana izikorera, kandi ntiduhiganwa n'abantu. Twebwe tuzi yuko igiti cy'umugeni cyera imbuto mu gihe cyacyo. Ntabwo tuzafomanta ibitangaza, ntabwo tuzahimba ububyutse, tuzizera. Turizera ko umugeni agomba gutaha, turabyizera. Turizera ko itorero rigomba kuzamurwa, kandi mbere yo kuzamurwa nyiraryo agomba kuritunganya, nk'uko Paulo yigisha Abefeso 5 ngo aryishyire aryuhagije amazi y'ijambo, ritagira ikizinga n'umunkanyari n'ikindi gisa gityo. Amen à la parole. Nibyo aryishyire. Reka mbamenere ibanga. Muribuka aho Yesu yavuze ngo muri Yohana 15:3 arasengera abigishwa be, akavuga ngo ahamiriza ngo n'ubu mumaze kwezwa. Nibyo kubw'ijambo nababwiye, n'ubu mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye. Muri Yohana 17:17 arimo abasezera, sibyo? Arabasabira ba bandi yabwiye ngo mumaze kwezwa. Soma Yohana 15:3 twumve ko ari wa gatatu, ntaza kwishuka nk'umuntu. Yohana 15:3 none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Amen, amen. None mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Ça c'est une œuvre accomplie. Mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye, point très. Noneho wajya mu Baroma 8, soma Yohana 17:17. Yohana 17:17. Ubereshe ukuri, ijambo ryawe niryo kuri. Ahangaha arimo arasenga. Amen. Kandi ibyo byose ni ukuri. Hariya Yohana 15:3 c'est la justification. Murabyumva? Nu kubarwaho gukiranuka, kubarwaho. Regardez-moi bien, kubarwaho. Yohana 15:3 ni ukubarwaho gukiranuka. La justification ni ukuvuga ngo iyo ijambo ry'Imana ribwirijwe ukaryizera, urishuriwe bitavuye kuri wowe, ngo atari urwiganwa, nk'uko Abefeso 2:8 bavuga ngo ntibyavuye kuri twe, ntibyavuye no ku mirimo yacu,
ngo twakijijwe no kwizera, sibyo? Twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Ngo ntibyavuye kuri twe kugira ngo hatagira uwirarira, ngo byavuye ku Mana. Mu gihe ijambo ribwirijwe bitavuye kuri wowe, kubw'imbabazi z'Imana, kubw'ubuntu bwayo, ukarishyurirwa, ukaryizera, ubarwaho gukiranuka imbere y'Imana, uba uri parfait, uba wemewe. Ijambo ry'Imana rihita risohora byo mu Baroma 5. Dusomere umurongo wa mbere. Iyo wizeye Yesu Kristo, none mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye. Nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera, dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu. Haleluya! Nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera, dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Nuko rero mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye. Ariko ni ijambo ryahamijwe no kwizera, ni ijambo ryururukiye mu mutima wizera bivuye ku guhishurirwa. Mumaze kwezwa, ni amina. Ni umurimo wuzuye ukimuhishurirwa. Cya gihe wavukaga wowe, Imana ibi ikubaraho gukiranuka. Mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye. Ariko tukaba tubona aho bikomoka, tubibona mu Baroma 8. Uhere ku murongo Abaroma 8. Abaroma 8 26. Uko niko n'umwuka adufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminwa itavugwa. 27. Kandi irondora imitima izi iby'umwuka atekereza, kuko umwuka asabira abera nk'uko Imana ishaka. Ibyo umwuka asabira abera abigenza gute? Komeza. Kandi tuzi yuko ku bakunda Imana asabira abera nk'uko Imana ishaka. Murongo wa 26 wavuze ngo iki? Ani iminwa itavuga, nibyo? 26. Uko niko n'umwuka adufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminwa itavugwa. Umwuka ubwe niwe udusabira. Aba ni abana b'Imana, ni umubiri wa Kristo muzima, le corps de Christ, ugizwe n'ingingo nzima, umutwe akaba ari Yesu, sibyo? Mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye. Iyo arangije, uwizeye aturwamo n'umwuka wera. Pasiteri akubatiza mu iriba, ariko uwakwihishuriye akubatiza mu mwuka, akakwinjiza mu mubiri we. Niho umuhanuzi aduhamiriza ngo iyo dukingiraniwe imbere, Satani aba akingiraniwe hanze. Quand nous sommes scellés dedans, le diable est scellé dehors. Murabona umuryango ufite imirimo ibiri, ufite efe ebyiri. Ni ukuvuga ngo ufite ibyo ukingiraniye imbere, nibyo uproteja, ukagira n'ibyo ukingiraniye inyuma ubibuza kugera ku biri imbere. Niwo mpamvu burya akamaro k'urugi si ugukingura. Akamaro k'urugi ka mbere ni ugukinga, kubera ko utararushyiraho n'ubundi hari harangaye. Urumva ko akamaro karwo atari ugukingura. Ariko hagize icyo ukenera muri ibyo ngibyo. Niyo mpamvu Nowa yubatse inkuge nk'uko Imana yabimweretse. Umuhanuzi atubwira ko inkuge yo mu rubaho rwa gofero itipifiye ijambo, ishushanya ijambo, kuko niryo riri hejuru y'urupfu. Matiyeri yari yubatse inkuge yatumaga itazama itajya mu rupfu. Natwe abari mu ijambo ntidushobora kuba Nowa.
ijambo rituma tureremba. Efe y'ijambo ni uko urupfu runeshwa. Sibyo? Nowa mu byo yubatse uko Imana bimweretse harimo n'umuryango. Yesu yaravuze ngo ni gerembo ry'intama. Sibyo? Harimo n'umuryango. Ariko iyo ikintu gikomeye nuko n'uwo w'icyo yifuzaga nuko bene abo bose binjira, aho baturanye bose binjira, ariko hinjiye ab'Imana yashatse. N'umunyamaswa ku kigabo n'ikigore genda byizera iki jambo rivuga, ntabwo ari nawe wazizanye, uwaziremye izo yarakeneye niwe waziyoboyemo. Niko bimeze. Ariko ikintu gikomeye nashaka kuvuga, Imana niyo yakinze. Kuki Imana yakinze? Imana yakinze kuko urupfu rumaze kumanuka, ibyo basetse bisohoye, ryavuzwe ritashye, niwe yari gukingurira bene wabo. Sibyo gasa? Yari kubakingurira. Kandi mu gihe abakinguriye binjirana n'urupfu, kuko mazi yari gukurikira abantu. Abakiranutsi n'abizera bagapfana n'abinangiye n'abanyabyaha. Ibyo ntabwo byashoboka. Imana niyo ikinga. Niko bimeze. Imana niyo yinjiza, ni nayo ifunga. Ni nayo ifungura, ni nayo ifunga. Imana niyo yaduhaye imbabazi bene data, turi abana bayo. Ngo umwuka ubwe niwe udusabira. No mu gusenga niyo mpamvu tutagira igitabo cy'amasengesho. Mukayana nibabwiye ngo nta lituriji tugira. Lituriji ni ibitabo birimo imigendekere ya misa y'abagatolika. Imisi yasomeye i Roma niyo isomwa n'ikibungo. Ça c'est l'ancienne Babylone, c'est Babylone. Noneho ukambwira ngo twebwe ngo duturunye filme Ikreferde ngo ni murambe ngo muyiturune. Uwo mutego umugeni yawugwamo. Ese murubiye ngiye atari lituriji. None se uranurunira abantu bicaye aha, ibyo Imana ishaka kubabwira sibyo bicaye kizazi ishaka kubabwira. Ndabeshyara kuko twe turi bazima, dufite ibyo dukeneye bifatika. Imana ikazana ijambo rijyanye n'uko tumeze. Ariko aho murabona ntabwo abantu bakwicara ngo babwirwe ibintu bimwe. Impossible. Ijambo ryarahishuwe riri ku gitereko cyitabaza, ijambo ry'ubuhanuzi, la parole doctrinale, inyigisho z'intumwa, umubatizo, mbese kwizera kwaragarutse. Ariko ku byerekeye la marche du peuple, uko ihanga ribaho, Imana igaburira abana bayo bakarira ku munwa w'ikizu. Nous ne sommes pas des conformistes, ntabwo dukorana urwiganwa. Nous ne sommes pas des historiens, ntabwo tuvuga amateka. Nous ne sommes pas des journalistes, ntabwo turi abanyamakuru. Duhamiriza Imana nzima, cyangwa se Imana nzima yihamiriza muri twe. No mu gusenga, uretse no kubwiriza, no gusenga nitwe ntabwo dufite formule ra? Nta formule yo gusenga. Abantu buri munsi uko usenga utangira kimwe. Usaba bimwe. Ubura aho ngaho usaba Imana ngira ngo iri jambo ribasohoreraho namwe mu mwuka bwaradusengera. Ngo kuko azi intege nke zacu, ngo kandi ko Imana ishaka ni ku mwuka asabira abera. Anihiminiho itavugwa. Ese iyo miniho muri mwe murayumva? Noneho muri bazima. Yesu ni murongo wa 16 aho ngaho mu Baroma 8 uravuga ngo iki? Umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Sibyo? L'esprit de Dieu lui-même, là témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Ibi ngibi murumva atari gatozi, murumva atari by'umuntu ukwe. Umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wawe. Nge simba mpari, ntambaza, akwemeza kuri umwana w'Imana. Ntabwo ukeneye témoignage yo hanze kufatiraho. Ibindi by'abagucira urubanza nguriya musisi umwana w'Imana, ndagusaba kuri uyu mugoroba ubigire zero. Prends le témoignage intérieur. Fata ubuhamya bw'imbere. Kuko uretse n'abandi
ngewe umbwiye ngo nge mbona umeze nabi, ntabwo ari we gusa ubona ameze nabi, nanjye mbona ameze nabi ubwanjye. Sibyo gasa? Sinzi wowe wenda ushobora kuba wireba ukabona uri mwiza, ariko umuntu wa kamere niyo mpamvu inyama n'amaraso bitazara ku bwami bw'Imana. Je l'admets, l'homme naturel, Dawidi yaravuze ngo mu byaha niho mama yambyariye, ariko ntunzwe n'ubuntu bw'Imana, ntunzwe n'imbabazi z'Imana. Kandi icyo nzi cyo nuko nari impumyi none nkaba mbona, icyo nzi nuko mfite ubuhamya bw'imbere ko ndi umwana wayo. Haleluya! Nicyo mbura Uwiteka azakima, kuko watangiye umurimo azawusohoza, kandi ntabwo azakima pour te satisfaire, azakima kugira ngo we yisatisfaire, azakima ngo wanyurwe, kuko umugeni si niwe. Nibyo iyo ukomeje hariya muri 17 soma mu mbere y'asengesho hera kuri 17 umanuke. Kandi ubwo turi abana bayo twimaragwa uva mu Baroma 8 jya muri Yohana 17 nk'uko rero barimo yoga mu ijambo, subira muri Yohana 17 uhera kuri 17 umanuke, naho turahagaruka. Turi mu ijambo rivuga ngo imbabazi zihoraho z'Imana nzima, la miséricorde éternelle du Dieu vivant. Imbabazi zihoraho z'Imana nzima. Iyo Imana izigize rimwe ko yakunze ibisinye kwizahora izimugirira. Ni imbabazi zihoraho z'Imana nzima, la miséricorde éternelle du Dieu vivant. Impamvu turiho nuko imbabazi twagiriwe zitazashira. Ubereshe ukuri ijambo ryawe niryo kuri. Ubereshe ukuri ijambo ryawe niryo kuri. Abo ngaba basengera nababonetse bose, abo ni abantu yagiriye imbabazi. Abantu bose zabazezwa kugira ngo ukuri kukweze nuko guhishurirwa, abantu bose bazahishurirwa. Niyo mpamvu yabwiye Pilato muri 18 ngo nazanywe mu isi no kugira ngo mpamye ukuri. Pilato aramubaza ngo ukuri ni iki, aramwihorera kuko icyo gisubizo ni kimureba. Ariko ya maraya yo muri Yohana 4 y'umusamariyakazi yaravuze ngo dutegereje Mesiya, ahita amubwira ngo niwe muvugana ataziguye. Sibyo? Kiganiro kitaziguye yageze ku ntore aritonora, ntayivuna kuko nicyo cyamuzanye. Naje mu isi ngo mpamirize ukuri, ahita avuga ngo kandi abukuri baranyumva. Kuri iriya mpumyi, ya mpumyi turaje aho ngaho mwene data, kuri iriya mpumyi deba yabaye intambara zarabaye z'amagambo, urusaku rurasakuza. Arabwira ati jyewe ndatangaye ndumiwe, nayize ngo muramfasha gushima Imana, murimo muravuga ngo uwanyirije ni umunyabyaha, ati Imana yumva abanyabyaha. Batangira kumbwira ngo urashaka kutwigisha ngo wowe wavukiye mu byaha, bona abamarayika nabera wowe uratwigisha wowe. Abonye impaka zibaye ndende ahita avuga ngo okay, ibintu by'amagambo niba ari umunyabyaha simbizi, niba yukuye cyo cyose simbi, icyo nzi ni kimwe nuko nari impumyi none nkaba mbona. Ayo magambo bene data turote n'icyo yakoze mu bugingo bwacu. Impaka ziratureba, impaka ntago zitureba, icyo tuzi nuko buri muntu wese nazirikane icyo Imana yamuhaye n'icyo yamukoreye. Ibindi by'inyuma bitogotera inyuma, ariko muri wowe hatogokera ubugingo. Umwuka ubwe abwirerekanya n'umwuka wacu yemeza ko turi abana b'Imana, adusengera. Ndagira ngo nsindagire, kuko iyo tuvuga imbabazi zihoraho z'Imana nzima, si imbabazi z'amateka, si imbabazi wumva n'abandi, nizo wagiriwe. Niyo mpamvu umuntu utababariwe wamusaba kubabarira. Umuntu Imana itihanganira yabasha kwihanganira abandi? Niba Imana ikwihanganira ukaba ubizi utari indyarya, ntibyakurushya kwihanganira mugenzi wawe. Niba Imana ikubabarira wemera yuko uri umunyamafuti, Imana ikakwihanganira ikakubabarira, ntabwo ari igitangaza, kandi ntibizaba inzaduka kubabarira abandi, kuko wageze ku musaraba. Niyo mpamvu
sinzi ariko reka ne kuvuga ngo sinzi, ndabyizeye ko muri abana b'Imana kandi mubona Imana mu bana bayo hagomba kugaragara imico yayo. Niba udashaka kwihanganira akantu na gato, izo mbabazi wagiriwe ni bwoko ki? Ukamera nk'igiti ukavuga ngo ngiye nta muntu nababarira, ntibikatubeho. Ibyanditswe biravuga ngo mubabarire kugira ngo muzababarirwe, mukunde kugeza naho mukunda abanzi banyu. Rwose urukiramende c'est un défi, ni ikintu kituri imbere gikomeye, sibyo? Muba abanyambabazi kugeza igihe musabira umugisha ababavuma. Ese murumva atari urugendo? Twebwe wenda tubaye igitangaza turabihorera, sibyo ki? Ngo ngende umwana w'Imana ngo ntibashaka abantu ki? Ahoya ntabwo uragera aho Imana ishaka, irashaka ko basabira umugisha. C'est profond. Ibyo kuvuga ngo ndabihorera mu gihe ntacyo uzanyumvana, ngo kugira ngo pour que vous soyez parfait que votre père est parfait, kugira ngo muba batunganye nk'uko se atunganye, uko niyo shusho Yesu yaduhaye. Mubasabira umugisha, ariko yongeye ijambo rikomeye ngo muzamubarundaho makara, mureke ica imanza izibonanira nabo. Umuntu navuma Isirayeli akavuma abana b'Imana, nyirabo, nyiri urwo rugo, nyiri uwo murima, si bo bibonanira ukubita imbwa bashaka shebuja. Ariko wowe kugira ngo ishusho ya Kristo caractéristique, mu Gutegeka 38:32 harahanditswe ngo icyo gitare imico yacyo iratangaje. Cyo dusaba Imana imico yayo ibe muri twebwe, tunganira Imana. Niyo mpamvu wabonye kangize mu mwuka, uzaba nkayo, tuzo umutima, bose bazamenya kubana nayo. Ntabwo turi muri competition, ntituri mu irushanwa ry'abazi message, ntabwo turi muri competition z'abafashe mu mutwe ibibwirizwa bya Frank. Ndi ku rubuga, ruriya rubuga hari umufurere w'icisha sawa warushyizeho, buri mwanya biba bimanuka, mugabo waha hakurya Murambi niwe ubishyiraho, agashyiraho, byanejeje umutwe, ashyiraho ibintu by'ibisaha, sinzi niba uriho, ashyiraho ibintu by'amabara, ngo attention, ngo GMT, ngo ikibwirizo kirabare, gasa uriho? Ntabwo urunguru uyu nguyu ari we ushyiraho uwa hakurya. Ubwo byose ni it is the same. None ibi bintu bimbuza kwinira mu mutima ngo nsenge Imana, numve ko ijambo ryamanuka en direct, twe turya umutsima umano, sibyo? Ibintu bikubuza kwegera Imana uri ministre de la parole, kugira ngo ugire inspiration, uri umukozi w'ijambo, ugomba guhumekerwaho n'Imana directement, ugahabwa igikenewe. Noneho barimo baragusunikira kujya mu mateka, mitashyira ku ruhande. Sinzi ko twebwe dutunzwe n'itumanaho ritaziguye ry'ijuru. Haleluya! Ntabwo itumanaho ry'ijuru ritaziguye si umwihariko w'umuntu n'umwe. Buri mwana w'Imana, Jean chapitre 10, Yohana 10, intama yanjye yose yumva ijwi ryanjye. Sibyo? Ntabwo dutuma Bikira Mariya, turacometswe. Nibyo twari tugiye kuvuga ngo iki? Ni ukuvuga ngo uretse gatoya, iriya mpumyi yahise ivuga ngo icyo nzi ni kimwe, impaka zirangire, nuko nari impumyi none nkaba mbona. Izi mbabazi z'Imana duhamiriza muri iri jambo nizo zikwemeza uko wari umeze n'icyo Imana yagukoreye, nizo zikwemeza ko mugendana nayo, atari kuvuga ngo ndi hamwe na Tomasi cyane Yosefu. Ya nizeye yuko hano ku Kabeza mutirata abantu, uwirata yirate Kristo. Sibyo? Iyo niyo mpanda y'ukuri, umucyuraka, kugira ngo uhamiriza atume Kristo amenyekana. Niyo mpamvu twe ntitwogeza Branham, ntitwogeza Ewald Frank. Yesu yaravuze ngo mwuka naza azamesha icyubahiro, azafata ibyanjye abibamenyesha, ntazavuga ibyo yigeneye, azamamiriza
kuva ku munsi wa Pentekote nta wundi usingizwa, nta wundi uhamirizwa mu itorero, ni Kristo. Niwe rutare twubatseho. Niyo mpamvu tutarabambari b'umuntu n'umwe, turi aba Kristo. Impumyi yaravuze ngo icyo nzi ni kimwe, nuko nari impumyi bawicaye none nkaba mbona. Impaka zimaze kurangira, umukiza aragaruka. Byose yarabikurikiraniraga hafi. Sibyo? Yesu amugarukira. Abo Yesu yakijije indwara bose siko bamwizeye. Muribuka ababembe 10, 9 barigendeye hagarutse umwe. Ntabwo abakira indwara bose bizera, keretse uw'Imana ihumuye umutima. Yesu aramugarukira. Amugarukiye yabize icyuya, ahangana n'umwuka wa Antikristo. Yesu aramubwira ati, wizeye umwana w'Imana? Aramubwira ati, rero ngo mwizere. Nkunda icyo kiganiro kitaziguye. Yesu aramubwira ngo niwe muvuga, nahagaze imbere yawe. Haleluya. Sibyo se? Ntuzongere gukora ibyaha. Ahita yamuhumuye amaso y'umubiri, arangije amuhana agakiza. Byari ngombwa ko amugarukira. Yesu ahita atobora, araza aravuga ngo naje kugira ngo impumyi zibone, ababona bahume. Yahise avana hasi nyuma. Noneho ubwo avuye mu buhumyi bw'umubiri aje mu bw'umwuka. Bahita bavuga ngo natwe turi impumyi. Yesu arababwira ati, ya mwari muzi ko, sibyo? Ikibabaje nuko muri impumyi mukaba mutabizi. Ariko umwana w'Imana, muvandimwe mwene data, tuzamubona ku izamurwa ry'abera. We yahumuwe amaso y'inyuma, ahumurwa n'ay'imbere. Sibyo se? Abona umukiza we wahuye na Kristo, akagira icyo amumarira. Afite ubuhamya bwo mu bugingo. Il a un témoignage intérieur. Bene iyo ngiyo ntabwo ari ya assemblée. Témoignage ufite muri wowe ntabwo ari ya abantu. Ntabwo uvuga ngo ngiye turagabaza ngo ngiye ugenda urwara n'abantu. Ibyo turanabibabujije, ntimukabivuge. Mujye muhamiriza Kristo. Ikiri bicaje ahangaha si ijambo. Nubwo mbona abantu baterana bigura intege, turasunikana na Laodikiya. Sibyo? Turasunikana na Laodikiya, ariko nyiri itorero arahari. Azamuhirika, turasunikana, turatanya. Nta nubwo ugenshize kuvuga ngo we kujya tarana rimwe, dore ibyo ntibindeba. Nyiri itorero, nyiri ijambo arahari. Mwe muzaze mutuza gusa. Nibyo? Umurimo n'Uwiteka. Imana yabwiye Yehoshafati ngo hindukirira Abisirayeli ubakomeze, ubabwire ngo intambara si yanyu, intambara ni y'Uwiteka. Ntukazaze ugereranya umukristo n'undi. Sibyo se? Ugereranya umukristo n'undi. Oya. Jya wigereranya n'ijambo, wigereranya n'ubuntu bw'Imana. Ntukagereranya asambure n'indi. Ntabwo bishoboka, kuko Imana yacu nayibera Imana iz'ubwenge. Asambure ntishobora gusa n'indi, ntibishoboka. Nkuko tubona iriya modeli kuva kuri Efeso kujya kuri Laodikiya, ndagushima iki, ndakugaye iki. Imana nta fotokopi ihari. Imana izi kwikora. Ariko gusa mu bana b'Imana nzima duhuriye kuri kimwe, ni ikirere cy'ijambo. Hasigaye bafite imbaraga, sibyo se? Bakomeye, hari aho ushobora kugenda ugasanga n'ubu niyo haba ari mu mibyizi, aho bose uko bakabaye baraterana, sibyo? Ntuzi imibereho bafite hanze, ntuzi intambara barwana, ngo abantu bako bazibana ko ibyo ngewe ntacyo bimbwiye. Nta fotokopi haba. Imana yacu n'umwimerere. Imana iri ku kazi. Ni umukozi w'umuhanga, ni umuhanzi. C'est un grand artiste. Arimo arabaza chef d'œuvre ye, umurimo we. Igihe nikigera akabona ishusho ye yuzuye mu mugeni, impande izavuga. Nibyo? Impande izavuga mu gihe uwanyuma azaba yarinjiye, kandi n'abagezemo dusa nawe. Kuko ni Uwiteka avuga ngo tuzasa nawe. Sibyo? Imbabazi zihoraho z'Imana nzima. Dusubiye muri mwibuke gato y'imbarutso kwa Mwuka Wera yahereye murahibuka Yohana 15:3. Ngo mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye.
hasubire gatoya duse n'aba rezima mbere y'uko turi butahe kugira ngo umuntu ajye amenya icyo atahanye. Yohana 15:3. none mumazwe kwezwa n'ijambo nababwiye. Ça c'est une œuvre accomplie. Uwo ni umurimo wuzuye. Turabyemera ngo mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye. Mbibutsa ko Pentecote yari taraba. C'est bien ça. Niyo mpamvu hariya c'est la justification. Ni ukubarwaho gukira. Iyo umuntu abonye ijambo akabona Kristo mu ijambo rye akaryizera, abishuriwe agiriwe ubuntu, nk'uko Abefeso 2 hera ku murongo wa 8. Mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana. C'est le don de Dieu. Turimo kumva ijambo rivuga ngo imbabazi zihoraho z'Imana nzima, la miséricorde éternelle du Dieu vivant. Mwakijijwe no kwizera, mwakijijwe n'ubuntu. Ubwo buntu nizo mbabazi. Ntabwo watandukanye ubuntu n'imbabazi. Sibyo? Mwakijijwe n'ubuntu. Bwatumye mwizera kubwo kwizera. Ntibyavuye kuri mwe ahubwo c'est le don de Dieu, ni ingabire, ni impano y'Imana. Ese ikintu kitavuye ku muntu ngo kive mu mbaraga ze no mu muhate we, uwo muntu akwiye kukibaraho? Byaba ari ugutandukira. Wavuga uti wishima ngewe shima uwakimpaye. Ariko sinzi iyo nimvugo yumvikana, ikintu utakoze ukwiye kukibarwaho. Niyo mpamvu dusingiza umwami w'abami. Izo nizo zerekana umuntu wababariwe, niwe umuntu wabonye ubwo buntu. Paulo niwe wavuze ngo nanjye comme n'avorton mu Bakorino 2:15. Ngewe nk'intumwa y'isi nginda yavuye mu comme n'avorton. Ngewe naje inyuma y'izindi ntumwa, siko ati kuko sinayinyuye no kuba intumwa kuko natoteje itorero ry'Imana. Ati ariko ntibyavuye kuri jye, byavuye ku mbabazi Imana yangiriye. Ati ahubwo ngiye kureba za mbabazi zizana umuvuduko ndakora kubaruta. Ati ariko si jye wakoze, ni ubuntu bw'Imana bwari hejuru yanjye. Niyo mpamvu yandikira Timoteyo ataryarya akamubwira ngo Kristo Yesu yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha, muri bo ndi uwa mbere. Iyo ni langage itari y'umufarisayo. Niba utarababariwe ntabwo uzababarira, niba utarababariwe ntuzabwiriza ubutumwa bw'imbabazi. Uzajya utemagura abantu, uzajya wishongora ku bantu, uzajya ucira amateka abantu, kuko wowe agasozi k'imbabazi ntiwakagezeho, ntiwigeze urira, ntiwigeze wihana, ntiwigeze ubona kuri mubi. Uri umuparashitiste. Ariko ntabwo Imana yakunyuramo ngo abantu bababarirwe. Ubutumwa bwiza bugenewe umugeni ntabwo ari iterabwoba. Imbabazi zirahari, imbabazi zarabonetse, kandi hari abazigenewe. Murabyemera? Ntabwo zigirirwa rubanda, ntabwo ziri ku isoko, ejo tuzabibona. Ntabwo zicuruzwa, ntabwo zitezwa cyamunara. Zifite agaciro, zikagira abo zagenewe bitwa intore. Est-ce que c'est précieux? Ese ibi bintu ni by'agaciro? Ese iyi mpanda iraturyoha, ifite ijwi ryiza? Twebwe iwacu ni mu ijambo, kandi ndababwiza ukuri, Imana ifite abana bayo. Ariko muvuma ntabwo turi muri muvuma. Hari muvuma y'abafrankiste, hari muvuma y'ababranamiste, hari muvuma y'abakozi za convention, inama karabutaka z'abakozi. Sont des synodes. Inama ni Babilone ya kera, aho abantu bakora ameza ari 100 bafite ababigisha,
bagafata imyanzuro nk'ayindi ifatirwa Arusha, bagafata n'amahame bagomba kumvikanaho, bakameranya n'abazajya bafatanya nabo batemera. Twe ntabwo tubarirwa muri ibyo ngibyo. Gasa iyo muvuma hari cyatumarira kuvuga ngo niba ari ibyo ngo tuzabakumaniriza ngo n'aba ministre bazaza wanyu mu Kabeza. Nous sommes sous un ciel ouvert, turi munsi y'ijuru rikinguye, ntabwo dukeneye abaturiste. Uw'Imana yashaka kudutumaho hari uwamubuza? Hari uwamubuza? Hari uwamubwira ngo ntujya hariya? Avuga ati oya, Imana niho yambwiye kujya, wowe niba udashaka ko mpajya ntabwo ari urugo rwawe. Nzavuga icyo Imana impaye, njyaho Imana intumye, nkora icyo Imana integetse. Nawe nuko uzazi ukora icyo Imana ikwensipiye. No mu bintu bitoya turi ingingo turuzuzanya, uzajya ugira gutya. Okay, twari tuvuye hariya muri Yohana 15:3 n'umumaze kweza kubw'ijambo nababwiye, turimo turarezima. Noneho Yohana 17 umurongo wa 17, ubereshe ukuri ijambo ryawe niryo kuri. Amen. Muri Yohana 15:3 ni ihame, c'est une déclaration. Mwami atanze itangazo ko umaze kwizera ijambo yamubwiye wese, sibyo, abamaze kwezwa. Bivuze ngo abayemewe. Muri Yohana 17 abasengera, atangiye kubasengera ngo data ubereshe ukuri ijambo ryawe niryo kuri. Ni ukuvuga ngo nibyo twabonye mu Baroma 8, nuko tutahakomeje ariko hasubire gatoya hariya munsi yo gusengerwa n'umwuka. Twari twatinzaho twerekana ko hari ubugingo budukoreramo butwemeze ko turi abana b'Imana, ko umwuka dusabira. Murabyibuka ko twabibonye, tunabibona mu Baroma 8:16 ngo umwuka ubwe ahamanya n'umwuka wacu yemeza ko turi abana b'Imana. Twashakaga kwerekana ubugingo budukoreramo kugira ngo tubure kuvana ya mpumyi ngo icyo nzi ni kimwe nuko nari impumyi. Icyo nitayeho si urusaku ruvugira inyuma, ni iki Imana yankozemo imbere. Noneho abo ngabo yabwiye ngo mumaze kwezwa. Est-ce que sommes-nous ensemble? Mumaze, ese turi hamwe? Yohana 15:3 mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye. Iryo jambo mumaze ni umurimo wuzuye. Mumaze, c'est une œuvre achevée, ni umurimo wuzuye. Ku Mana tukiyizera, ku Mana tukiyizera, ihita ibona ko twuzuye, tweshejwe, dutunganye. Kubera iki? Kuko izi ko umurimo usigaye kugira ngo tuhagere itazawunanirwa. D'accord? Impamvu Imana ihita iriyamiriza ibizi ko riyo iri en action, iyo ise yinjira mu kazi. Iyo yinjiye mu kazi ntawuyihagarika. Yavugiye ku rurimi rwa Yesaya ngo ndi Uwiteka, ubwo nzakora umurimo ninde uzankoma mu nkokora. Sibyo? Abafilipi 1:6 ngo nzi neza ntashidikanya, sibyo, ko Imana yatangiye umurimo mwiza muri mwebwe izawurangiza rwose. Ni ukuvuga ngo Imana itangiye kubera ko ariyo itangiye, twabibonye, ntibyavuye kuri twe, ni kubw'ubuntu. Iyo Imana yabutugiriye, iyo yiyempuritse, sibyo se, iyo yatangiranye nawe ikakugiririza imbabazi zihoraho, igatangira muri wowe, ntibigihagaze kugeza isohoje icyo yiyemeje. Nkaba nyisingije nyize gutya, nkaba yishimiye ihabwe icyubahiro. Niyo mpamvu twebwe ntabwo duhamagarwa n'umuvugabutumwa, ntabwo duhamagarwa na pasiteri, nta nubwo turi abana ba pasiteri, ntituri abagaragu be, ntituri abaja be, ntidushinzwe kumugemurira. Sibyo gasa? Umuntu w'umugabo yabwira undi muntu w'umugabo nta kimuga kirimo frere cyiza ngo wowe uzajye uzanira akawunga kugize wese wagiye kubashaka. Ufite urugo rwawe, ufite urwanjye, urazinga umunya umwanurira umurumburira amaso ngo nabona guhe gahunga nkaguhera ikize. Ibyo ngibyo kabisa. Muri umuhanzi witwa Rugamba yaravuze ngo inda nini muyimamayira,
kiza urabyibuka Gikondo hari bamo kubwiriza ngo kugira ngo ariko Imana basitu ntago ari kuvuga abantu biyabije, ntago mvuga amazina, barimo kuvuga buri gihe Imana yasuraga Aburahamu itanga isezerano nuko biteranwa kuri Sara ngo kugira ngo Imana ngo ihanure ngo itange isezerano ngo yabanje guhaga ngo inyama z'inyana ngo turumubi ngo imaze kumera neza ngo itanga umugisha. Ibyo bintu ngo mu gihe nje wawe haba saa 7 haba saa 8 haba saa 10 kandi saa 6 mwaye wari iwawe ngo muzaze mborana gahunga hafi ngo ni nkoko ngo mu gihe umukozi aje uhita warika ngo n'amakara. Uwo mukozi se avuye muri gereza, umukozi se none se umukozi se ningegera ntafite urugo rwe umugore ntiyamugaburiye umuntu ngo nagira iwawe umuntu abayibayemo urabizi, sinzi niba byarakubayeho, sinzi ko ari kubakundiraho bahandiraga kubakandika iwawe baraje ngo umugore wawe nubwo byaba saa 10 z'amanywa saa 9 ngo yari avuga umutsima Frère Joseph anakonga anawasha mbabura saa 6 abantu bariye. Jamais de la vie ntabwo ibyo byamara kabiri imbere y'umugeni. Niyo mpamvu dushimira Imana ifata inkota igasatura inzira, amavuta akavangurwa n'amazi ihanga rigakomeza, kuko ntabwo byashoboka qui se rassemble s'assemble. Ntabwo byakunda kuvanga ibizu n'inkoko. Bamwe bararikiye guhishurirwa, bamwe bafite umubande ubakurira ku ijambo rizima, abandi bari mu bintu bya tera ibintu bya reja sireja ibingibi by'amakoti, amaprado, abashoferi, abatwaza abantu amashakoshi, abagenda bagira gutya, byandi ibintu bya tera niba Buroni biriyo. Icyo dushaka n'ubugingo, mwami adushoboze tutazagwa mu mutego nk'Abisirayeli bageze baravuga ngo Imana iraturwanirira ntitubihakana, tujya ku rugamba tukanesha, sibyo? Mu gihe cya Samuel Imana yashobora kumanura amabuye ikagira gute ikarwanira abana bayo, ngo ariko ngo ibyo ari byo byose ngo turashaka umwami, turashaka abayobozi batujya imbere b'ibihangange, ngo nicyo tubura gusa, nicyo mubura se. Samuel arababara ati Imana si umwami wanyu, Imana si umugaba w'ingabo, Imana nibarwa oya ngo turashaka abashefu. Imana iramubwira ngo Samuel wirira, si wewe banze, nijye banze, nijye wari umwami wabo, nijye wari pasiteri wabo, nijye wabakemuriraga ibibazo. Ati ndabaha umwami ariko azabashyira mu buretwa. Niko Sawuli yaje. Ese bene data twakwifuza gusa n'andi mahanga? Twe dukeneye abami, umwami turamufite. Ese kutamurika abapasiteri ngo babe ibitangaza bibuza Imana gukora? Bibuza Imana gukora? Bibuza ko abapasiteri baba? Bivuga ko abakozi baba? Ngo nuko tutabagize ibikomerezwa. Ibyo birakenewe? Ntago bikenewe. Niyo mpamvu Mateyo 23 haratanga umucyo neza uzahasome, sibyo? Ntacyo nshaka kuhavugaho. Haragaragara n'umwami wacu yaravuze ngo mukuru muri mwe abanza be muto. Intebe ni ya Kristo, icyubahiro ni cy'umwami wacu Yesu Kristo, ni cy'uwabambwe, ni cy'ushobora kubohora umunyabyaha, ni cy'ushobora kubabarira umunyabyaha akabohoka, ni cy'ushobora kutwuzuza umwuka wera, ni cy'ushobora kutwihanganira, ni cy'uwadukijije. Siwe nyiri kuzo. Niyo mpamvu muri Yohana 17 arasenga asabira ba bandi nyamara yamaze kwemeza ko bamaze kwezwa. No kuvuga ngo abatsindishirijwe no kwizera nibo Imana igendana nabo kugeza igihe ishusho ya Kristo izaremerwa muri twebwe. Soma dusoze kuko umunota wacu nuriya. 18 muri Yohana 17 igice cya 17 komeza verset 18. Uko wantumye mu isi nanjye niko nabatumye mu isi. Sawa. Kandi nanjye niyeza ku bwabo ngo nabo babe bereshejwe ukuri. Buretse gatoya, niyeza ku bwabo.
je me sanctifie moi-même pour eux, pour qu'ils soient sanctifiés par la vérité. Niyeza ku bwabo ni ukuvuga ngo kwezwa kwacu gufitanye isano no kwera kwe. We niyezwa kuko nuwera, ariko kwezwa kwacu tugukomora kukwe. Ni nko kuvuga ngo nemera nkajya muri kondisiyo yabo, nkabavugira. Muzi yuko amaze kutuambirwa akagaruka mu itorero akarituramo, niwe uriyobora, niwe uribwiriza, siko bimeze. Ariko nanone muri position y'imbere y'umwami y'Imana yera ni umutambyi. Murabyemera? Ni ukuvuga muri iki gihe yohereza ijambo rikaducira urubanza. Niyo mpamvu tutazaseruka mu rubanza rundi, tugatsindwa, tukihana, tukababarirwa. Kandi nanone kugira ngo ibyo bibe, niwe mutambyi. Ome muma mu gihe ijambo ririmo kutugirira ibyiza, imbabazi z'Imana ziba zirimo gukora, ome mama mu gihe nanone umurezi nawe barimo kurega. Niyo mpamvu hagati aho haba hari service ministeri y'umutambyi adusabira. Uwatubambiwe wavuze ngo niyeza ku bwabo, niwe uvuga ngo aba nabanjye. Ibyo ngibyo Satani abarega ntabwo mvuze yuko ababeshyera, ariko niyeza ku bwabo. Nous sommes en sécurité. Akavuga ngo ibyo ngibyo genda bazi bariya bafite imbuto yanjye, mwami ibyo wibibabaraho kuko nibyo jewe nakubitiwe, nibyo nacumitiwe, non bis in idem. Ni Gitaliyani cyo muri droit, nta uhanirwa, nta cyaha gihanwa inshuro ebyiri. Ngewe ibyo ngibyo barega Gasana je porte, urashaka kuva yabambwa kuzi ibyo barega Yosefu je porte. None umuntu murashaka urubanza icyaha imbirwa narayiranguje, muvumo narawiranguje, narahanwe, byararangiye. Abangaba ils sont protégés. Gendo ujye kurega mu yindi nkambi, ariko ntabwo ari ukuvuga ngo dufite ibibari byo gukora ibyaha. Abaroma 6 ngo dukora ibyaha ngo ubuntu bugwire, oya, biratubabaza. Ariko nitwaburuza kuvuza impanda y'ubutumwa bwiza ivuga ko imbabazi z'Imana zihari, ariko zigira agaciro kuwihannye, zigira agaciro kuzikwiriye. Wimenya akemera ko adakwiriye, atarusimbukira ku gasongero. Iyi niyeza ku bwabo biraryoshye. Ni ukuvuga ma sainteté leur appartient. Niyeza ku bwabo kugira ngo bigende bite? Kandi nanjye niyeza ku bwabo ngo nabo baberesheje ukuri. Mu gihe niyeza ku bwabo nuko yemera kujya mu cyimbo cyacu, ati ndi hano kugira ngo komeza dusoze. Sinsabira aba bonyine, Yumva, ahubwo ndasabira n'abazizezwa n'ijambo ryabo. murumva ko izo mbabazi zihoraho natwe zatugezeho, c'est transmissible. Hari abizeye ku munsi wa Pentecote, sibyo? Barahamya abo mu gihe cya Irene baraboneka, sibyo? Mu gihe cya Irene barahamya, abo mu gihe cya Marite baraboneka, barahamya abo mu gihe cya Korumba baraboneka, cya Witere baraboneka, cya Wesire, n'igihe cya Eliya w'igihe cyacu. Ni transmissible. N'abazizezwa n'ijambo ryabo. Niyo mpamvu manuzi bavuze bati uri tayari kuzacirwa urubanza ku butumwa wavuze. Ntabwo yiriwe yiregura, yaravuze ngo abigihe cya Paulo nibinjira n'abanjye bazinjira, kuko nabwirije ubutumwa nk'ubwe. Ngo hahita haboneka urusaku runini muri iryo yirekwa ngo 2 millions. Baravuga ngo nibwo duhagazeho, nunuzite no. Ntabwo turi abafanatike, twizera ubutumwa bwiza buhoraho, l'évangile éternel. Ntabwo ari ubwa Branham, si ubwa Frank, ni ijambo rizima. Sinakwishinga ko dukomeza gusoma hariya kubera ko tugendera kuri gahunda, kandi n'ejo n'umunsi. Kandi buriya ntimukagire ngo iby'umwuka duhaye ni bike. Iyo ijambo rivuye ku Mana riba ritsindagiye, c'est plein. Nta nubwo wari ibintu ni ibintu biba bikomeye cyane, ahubwo Imana izajya idufasha kugira ngo tubihe agaciro kabyo. Kuko urabona ibi byose tuba duhamirije hano, cyangwa umwuka ahamirije hano, ntitubisoma hano. Ariko ntabwo wumva yuko muri izi mpapuro, muri ibi byanditswe,
badaha amazi akaba divayi. Bitewe n'uko n'ijambo riba ryavuze. Mariya yari yavuze ngo mukore icyo avuga. Icyangombwa ni uko abaziritsi baduseriva ni uko bakora icyo umwami avuze. None se hari ibindi se si ibyanditswe utahano ufite muri Bibiliya, ariko uyu mwuka abimanutsemo aduha umutsima wa nonaha. Niyo mpamvu tutakwemera gutungwa n'amateka. Bashatse kudushyira muri iryo gunira, twari tugiye kugwa mu mutego hari Kacyiru, ariko nta munota byamaze, habajemo kurusirikwi kuko isoko si imwe. Ngo turi bamwe urabarara, ibintu byo guprononsora urufaransa ntabwo byadutunga. Une détonation linguistique. Détonation ni ijwi riri. Urabona nk'iri jwi ryanjye hari umuntu wari kurikira. Abantu bafite détonation agafaransa kanyorotse. Natwe turakiza, ariko Satani afite caractéristique ze patabe zikururabi. Imana nayo ikagira imico yayo ikurura intore zayo. Uwiteka aduhana umugisha mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Imbabazi zihoraho z'Imana nzima, la miséricorde éternelle du Dieu vivant, nicyo kitubeshejeho. Ejo tuzakomeza, Imana nibishaka, ariko ndumva ibishaka. Twahaguruka 104 Peter, imbabazi z'umukiza zamuzanye kuncungura. 104 hari natabitswe n'ibyaha byanjye, abinkuramo arangiza.
maze arafata arasayura nari mu mukomeye uvuga atyo uhuje n'iyi ndirimbo nasingiza umwana uwemera uwemeza ko yari mu ishayo y'ibyaha akamufata akamushayura none akaba amumurikira uvuga ngo none mpora mu mahoro umutima ni muzima ariko icyatumye acungura akangiza sinkizi dufatanye n'uvuga atyo gushima Imana kubw'imbabazi zayo turasenga. Haleluya, shimwa singizwa habwa ikuzo himbazwa kubw'imbabazi wangiriye, kubw'imbabazi zidashira wagiriye intore zawe, kubw'ubuntu bwawe butarondoreka. Wowe wamennye amaraso ukwiriye gushimwa kubera umurimo utangaje wakoze mu bugingo bwacu. Turagushimiye. Imbabazi zawe zidashira, imbabazi zawe zihoraho, imbabazi zawe zitarondoreka, zitamenywa n'ubwenge bw'umuntu. Muririmbyi hano aravuze ngo birandenga, ngo ariko icyatumye mbabarira ukangiza nanjye kirandenga sinkizi, nibanga rizwi n'uwatubabariye. À toi la gloire, à toi l'honneur, à toi la puissance, à toi tout honneur. Ikuzo ryose ntawe mukwiye kurigabana kuko wamennye amaraso yawe ukaducungura. Mwami w'abami, imbabazi zawe ziduhoreho, kuko zitaduhozeho ntitwabaho. Uduhe kutazipfobya, tuziha agaciro kazo. Udushoboze mwami kukwemerera ngo izi mbabazi zituyobore mu gukiranuka kose, kuko wowe ni kutubara kandi ni umurimo umwuka arimo gusohoza amanura n'ijambo. Turagushimiye kubw'ameza waduteguriye, dufatanije na Dawidi kuvuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wacu ntacyo tuzakena. Mu by'umwami, mu byo kwizera, mu by'ijambo, mu by'ubuntu watugiriye ntacyo tuzabura kuko niwe mushumba wacu mukuru. Utahane natwe, urinde imitima yacu. Turi ku irasaniro, ku kibuga cy'imirwano cy'amashiraniro, umwanzi yibwira ko yavuguruza imigambi yawe, ariko watangiye umurimo azawusohoza. Utuzigame, tugusabye umugisha n'ejo uzakomeze wisanzure mu gihagararo cyawe, utwiyereke uko wakabaye mu ijambo rizima. Nkaba ngusabye shima mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, amen. Mwakoze, Imana ibahe umugisha. Dutahane n'amahoro y'Umwami wacu Yesu Kristo. Mariku
no sun.